Haleluya, haleluya, Imana ishimwe, icyubahiro n'ikibi cy'Imana. Ndagusuhuje nkwifuriza amahoro y'Imana, ndagusuhuje nkwifuriza umugisha, nkwifurije kurindwa n'Uwiteka umwami w'amahoro waremye ijuru n'isi. Byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje. None turi kuwa kabiri itariki ni 26, ukwezi ni ukwa gatanu, umwaka ni 2026. Uyu munsi turasoma mu gitabo cyo kubara, ibice byaho ni 14. Dusome duhereye ku murongo waho wa mbere. Aravuze ngo iteraniro ryose ritera hejuru rirataka, abantu iryo joro bararira. Isiraheli bitotombera Mose na Aroni. Iteraniro ryose rirababwira riti, iyaba twaraguye mu gihugu cya Egiputa, cyangwa iyaba twaraguye muri ubu butayu, Uwiteka atujyanira iki muri icyo gihugu kugira ngo tuhicirwe n'inkota? Abagore bacu n'abana bacu bazaba iminyago. Ikiruta si uko twakwisubirira muri Egiputa. Baravugana bati, twishyirireho umugaba dusubire muri Egiputa. Maze Mose na Aroni bikubita hasi bubamye imbere y'iteraniro ry'Abayisiraheli ryose ryari riteraniyeho. Suwa mwene Nuni na Kalebu mwene Yefuni bari mu mubare w'abatase icyo gihugu, bashishimura imyenda yabo, babwira iteraniro ry'Abayisiraheli ryose bati, igihugu twaciyemo tugitata ni cyiza cyane. Niba Uwiteka twishimira azatujyana muri icyo gihugu, akiduhe kandi ari igihugu cy'amata n'ubuki. Icyakora nimugomera Uwiteka kandi ntimutinye bene icyo gihugu, tuzabarya nk'imitsima, ntibagifite ikibakingira, kandi Uwiteka ari mu ruhande rwacu, ntimubatinye. Imana ishimwe. Aya ni amagambo Abayisiraheli babwiye Mose, bayamubwira igihe bajyaga mu gihugu cy'i Kanani. Babanje gukora ikintu cyitwa kujya gutata igihugu cy'i Kanani. Ngo Mose yoherezayo abagabo 12 ngo bagenda bagiye gutata icyo gihugu, ngo bagaruke babwira bagenzi babo amakuru babonye muri icyo gihugu. Imana itugirire neza. Kugenda kw'abo bagabo, kugenda kw'abo bantu, baragiye ngo basanga mu gihugu cy'i Kanani iyo bajya, basanga abagabo barebare, ubwoko bitaga Abanaki. Aba bagabo bari banini, aba bagabo bari barebare, aba bagabo bari bashyitse, aba bagabo bari buzuye, ngo ku rwego bahagararaga bareba Abayisiraheli, ngo bakabareba bakababonamo inzige, ngo Abayisiraheli nabo bakwireba kandi nabo bakabona nizo. Ndagira ngo mvugane nawe. Hari ukuntu abantu bakureba iyo utambuka, ari ubuzima abantu bakubonamo. Uyu munsi nzanywe no kukubwira ngo ntukemere kwibona mu mwambaro abantu bakubonamo. Hari umwambaro abantu bakubonamo, hari uburyo abantu bakubonamo, hari ishusho abantu bakubonamo. Ariko nzanywe no kukubwira iri jambo rivuga ngo nubwo abantu bakubona muri iyo shusho, ariko hari indi Imana ikureberamo. Hari angre Imana ikubonamo, hari ishusho Imana ikubonamo, hari uburyo Imana ikureba. Abantu bakureba mu buryo bwabo, ariko Imana yo hari uburyo ikureba. Aba Bayisiraheli rero ngo bagira ubwoba, baratinya. Babwira Mose bati, Mose, iyo turekera muri Egiputa, ni iki gitumye utwizanye kugira ngo tujye kwicwa na bariya banyamahanga, bariya Abanaki twabonye, kiriya gihugu twabonye tugiye kugipfiramo, abagore bacu n'abana bacu? Reka mvugane nawe. Uko byagenda kose, nta kintu kijya gihindura umugambi w'Imana. Nta kintu kijya gihindura umugambi w'Imana.
icyo Imana yagambiriye kiraba byanze bikunze. Icyo Imana yagambiriye ku buzima bwawe kigomba kuba, uko byagenda uko ariko kose kigomba kuba. Uko Imana yabigambiriye niko bizaba, uko Imana yabivuze niko bizaba, bizasohora hatabuzemo na kimwe. Imana yavuganye nawe ngo izaguha umugisha, nibyo koko izawuguha. Yaravuze ngo izaguha umugisha. Wowe hagarara ushikame, witerwa ubwoba n'iminsi, witerwa ubwoba n'ibyo urimo uranyuramo, witerwa ubwoba n'ibiri kukubaho, witerwa ubwoba nuko uyu munsi ubuzima bwanze. Uraterwa ubwoba n'abagusize, uraterwa ubwoba n'abari imbere yawe. Hari ibintu biri kugutera ubwoba, bikagutera ubwoba, bikakwereka ko bidashoboka, bikakwereka ko bitakunda, bikakwereka mbega ufite ubwoba bw'ubu buzima. Ariko ndagira ngo mvugane nawe, wigira ubwoba. Uretse gutinya hari Imana itabara, uretse gutinya hari Imana ihindura amateka, uretse gutinya hari Imana ica inzira, uretse gutinya oya witinya, Kristo ari mu kazi, witinya, Yesu ni umwami, Yesu ni umurengezi. uretse gutinya ngo babwira Mose bati, Mose, ibi dukoreye ni ibiki? Watuzanye gupfira hano. Icyiza si uko wari butureke tukisubirira tugapfira muri Egiputa. Bajya inama, umugambi barawuzuza, baravuga bati tugombe dusubire muri Egiputa. Bagambirira gusubira muri Egiputa. Ndagira ngo mvugane nawe, ibibazo ntibigatuma ugambirira gusubira iyo wavuye. Ibibazo ntibigatuma ugambirira kwihakana Imana. Ibibazo ntibigatuma ugambirira kuva mu mugambi w'Imana. Oya, ntukagambirire kuva mu mugambi w'Imana. Oya, ibibazo birahari, ubutayu burahari, amakuba arahari, ariko wiva mu mugambi w'Imana, wiva mu cy'Imana yakuvuzeho, wiva mu cy'Imana yavuganye nawe. Guma mu mugambi w'Imana, guma mu masezerano, wiva mu masezerano. Kuva mu masezerano biragatsindwa, kuva mu masezerano biragatsindwa. Guma mu masezerano mama, guma mu masezerano papa, guma mu masezerano. Nubwo uyu munsi uri mu bibazo, ariko guma mu masezerano. Ngo baritotomba, ngo ariko ngo havamo abagabo b'intwari babiri, Yosuwa na Kalebu. Ngo havamo abagabo b'intwari babiri, aribo bita Yosuwa na Kalebu. Yosuwa na Kalebu ngo baraza babwira Abayisiraheli bati, yego igihugu twakibonye, twakigezemo, iki gihugu ni cyiza, ariko rero ngo niba Uwiteka twishimira, haleluya, niba Uwiteka atwishimira, haleluya, iryo jambo, niba Uwiteka twishimira, Imana ishimwe cyane. Iyo Uwiteka twishimira, ibintu byose turabikora bigakunda. Iyo Uwiteka twishimira, ibintu byose tubijyamo bigakunda. Ngo niba Uwiteka twishimira, azatujyana muri iki gihugu kandi akiduhe, haleluya. Niba Uwiteka twishimira, azatujyana muri iki gihugu, kandi ntabwo ari ibyo gusa, azatujyana mu gihugu anakiduhe mu izina rya Yesu. Rero gira ati, ni igihugu cyiza cy'amata n'ubuki. Icyakora ntimugomere Uwiteka. Mva mvugane nawe, we rwana intambara yo gukiranuka, rwana intambara yo kwizera umwami Imana. Ntugomere Uwiteka, ntugomere, witinya ibiguhagaze imbere, witinya imisozi iri imbere y'ubuzima bwawe, witinya abarozi baguhagaze imbere, witinya amagambo bari kukuvuga, witinya ibicantege, witinya abakubwira ngo urapfuye, bakubwira ngo birarangiye. Witinya mama, witinya wa mukobwa we, witinya wa musore we, witinya. Uwiteka ari ku ngoma, Uwiteka ni umwami w'abami. Ndavugana nawe, witinya, wowe kiranuka gusa. Ariko ngo bene ngo kandi ntimutinye bene icyo gihugu, tuzabarya nk'imitsima, kuko niba gifite ikibakingira kandi Uwiteka ari mu ruhande rwacu. Haleluya. Ntibagifite ikibakingira. Ndagira ngo mvugane nawe, he kugira ikigutera ubwoba. Uwiteka ari mu ruhande rwawe, Uwiteka ari kumwe nawe. Wa munyembaraga wigirana ubutwari, Uwiteka ari kumwe nawe. Reka gutinya, Uwiteka ari kumwe nawe. Reka gutinya,
witinya umurozi uguhagaze imbere, witinya abakuvuga amagambo, witinya abagusebya, witinya abakuvuga nabi, witinya, Uwiteka ari kumwe nawe, witinya kuko Imana iri mu ruhande rwawe. Imana ishimwe cyane. Kandi abo bakurwanya barakurwanya batagifite ubarwanirira, ariko twebweho, woweho Uwiteka ari kumwe nawe, woweho Uwiteka ari kumwe nawe, wa munyembaraga we ugira n'ubutwari. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Imana itugirire neza. Data, mu izina rya Yesu, uri Imana igira neza, uri Imana y'imbaraga, uri Imana y'ubutwari. Hirya yawe nta yindi Mana, uko wari uri kera na n'uyu munsi niko ukiri Kristo. Wakoraga ibikomeye na n'uyu munsi niko ukibikora. Mana, nzi neza kuri buturwanirire umuntu wese wari umurikiye muri iryo ukurabagirane y'uyu munsi. Mana, reka umurwanirire we yihagararire gusa, ahubwo wo umurwanirire Mana, wo mubera Imana, wo mubera umurengezi, wo mubera umutabazi, wo mubera umufasha, ube mu ruhande rwe. Imbaraga zawe ziboneke kuri we, amaraso yawe aboneke kuri we, ubutware bwawe buboneke kuri we, igitinyiro cyawe kiboneke kuri we, umwuka wawe wera haboneke kuri wagwiriye Kristo. Urakoze, icyubahiro n'ikibi cyawe urakoze Kristo. Amen. Imana iguhereze umugisha wowe ugiye gufatiya ubu buhanuzi, busheyaringe, ucyumva ubu buhanuzi, bwoherereza abantu batanu, busheyaringe bwihute bugere kure, busheyaringe bwihute bugere kure. Ukibikora Imana iguha umugisha, kandi ukibikora Imana ikurwanirira. Kora subscribe niba utarayikora, kanda like, comment yawe ni ingenzi, ntugende utavuze ngo amen. Imana iguhereze umugisha, gubwa neza, byukurabagirane kuko umucyo wawe uje, kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Shalom, shalom.